Umusaza mwiza ati umusaza ufite amafaranga ushaka abana bakiri bato nkamwe umwana namukumbuye rwose naza sinzi ikintu namubwiye ariko ibyo ari byo byose ntanguye ku mutima yes maniga ngo nguke shaka ni umudema muri fresh ariko ndo uri urarwaye Okay. Namusaba ko ya okay wenda turavugana tuganiye nahita musaba ko yangurira na telefone ariko ya yego ha rwose mese we yajya gukenera naguhamagare ankenera tese ubu ushaka kuvugisha mese uzajya guha amafaranga nimubonana komera rero ibyo se njye twavuga uzajya umwaka amafaranga yo kwesha uko biza amafaranga mariki cyangwa twavuganye ngo yakemeza ibibazo sawa rero ntukire kubaza ubusa aranze mwana karitse n'iki tuzaraburije ubwo se wari umpa gafe gufite n'iki n'iki mwana cyane narabiretse mana murakoze yarana na modelo rimo mugifata ibaba mana baba nta modelo ndeki wallahi wari nuko waraburije ahubwo ndabura mana wirekeje none umva se ngiye nyine na indi monda zera muzikaritse urikumva ahubwo se wowe uko mbona kwa mi imihanda bimeze wumvikanye ko nta muntu nzajya gusura ariko se wari isuzumye ikibazo atari wowe gute se ubwo nyese nimba abantu bose mbaguhamukananiranwa erega ni ukarimbwa abagabo tujye tubireka mana umugabo arigaragaza ikibazo gihari kuri wowe ndi kubasha kubona basanga baguha amafaranga nta n'uwamaye n'igiceri cy'icumi yenyeka ko baguha amafaranga ahubwo ni munabonane yego se ese waba utashimishije umuntu mushimisha kongera guhurira umva reka nkubwire bose nimbwa sintinya nta n'umuntu wigezamo n'igiceri cy'icumi cya nyine ni ikintu cy'ikibebi nyine narindindiriye ukuntu urumva cya nyine naraga ko ndebe ko nagira ikintu mubaza nyine tu wambwira uko bimeze ikindi cyane usigaye ufite se cyabyiwerere cya kindi wankaraza naguze ibyacyo cyagenze gute mana barimo aranyaka ibintu nyine wawe ndiwe ntabwo ngiye ntabwo nibwo mbivuga hari undi rero nari nshya amatanye nawe amaroni yandangiye yanyatse ibintu by'ibiyogati urumva na ice cream ibintu by'ibiyogati na ice cream kandi nta nubwo mbizi ngewe urumva abizi nyine ngewe n'inkwe ibintu by'ibintu za imisorora se imana se ugomba nyine noneho rero icyo cyane nyine kintu mu ngo kimeze gute umva ni umukobwa bita kidoma wa kintu urumva umukobwa bita kidoma ni kidoma ntabwo ari kidoma noneho uwo musaza ngiye kuguha ushaka ko we bigenda neza afite amafaranga niyo wagenda mugahura bwa mbere niwe wamuha agaturo kamwe agaki agaturo kamwe akishima kugira ngo neza n'ejo bundi wakena amafaranga yose ushaka akayaguha ntabwo ngucuruza turumvikana tubigendanemo neza wowe birakariramo umva ukuntu bimeze nimba ubyumva urambwira mbahuze nimba utabyumva uragumana ubukene bwawe ubukene ubukene ahubwo uracyafite amahirwe ateye ate soko buriya ikintu ufite itungo rikakugoba utungo ushatse kuvuga ni irihe ubundi mwebwe mwaherewe ubuntu agakwiye no gutangira ubuntu kugira ngo bigende bite kugira ngo mugere ku cyo mukeneye ok nari nkaraga iyo ntabwo ariko nabwo kuri kondisiyo y'imwe ntuzaza ntera y'iseseni ngo ushaka yuko tugabana kidomo umva ni umutipe wa munkarasi ntabwo ari babandi bamaroni ariko waba agenda bagutamo amaroni se ko aba agenda araroza ibintu by'ibisambo bigenda bikura amenyo umutere turi rero waruntu ese njye nzasura bizinesi itazunguka mwereka muhe nimero ibindi tuzajya tubivugana andika
Ezo ngezo. Okay. Sawa wakozi. Uri kumva? Ejo muri kimpamagara. Meni ari kunyakanga 10,000 mwana. 10? 10 mwana. Ariko naga ka byibuze tuzaduka amase byibuze mana. Nanjye numba. Nana byara se tuzagurisha amase. Tanyara fanta. Yamuka. Nika 10 mwana 1,000 none. Ahubwo reka nkubwire. Urumva? Ngomba gukaraga icyo ngicyo nikinanira mana. Tumone kidomo. Maranajyanye gaswite. None sumeze ute waruve yahagana hehe amakuru ni meza yindi tunari mvuye mu rwarano nari ngiye ariko se we amakuru ya mubyara wawe ngira benshi no uhumbiye na Maronis yego aha makuru ye ni meza se amakuru ye ni na meza ameze neza aha yabonye nakazi gashya mu eh zimerer ntabwo hari nkora ni ko kuri pe aho nyine mu minsi iri imbere nawe urabyumva za uhagaze kure ariko wa kidomo ariko uje na uyu munsi ubwo ndarifite ndagaswe anakugura na bomba ya senta kumera cyane sista ukaze muri groupe neza cyane ndabona ukumbi ya G niki nyine ngiye ubwo kambe nkucomotse cyane itarukire nyine mama akira niki ubwo nicomokire Nari bikani tumoje. Tuzasubira mu cyumweru kandi mugira ibe byiza mwa. Nawe Pascal nziza mwa. Nakwifurije Pascal nziza. Eh tuzongera gukora kuri Pascal ndagaza. Ati ya lenge ndagasuwa gazo wa. Nari bidi. Kame mazi ko biri. None se. Wewe. Sawa, nyanga ho rero. Oya no kure nangaruka. Ariko reka tugizanye ku rurumva. Bera bintu bambiye muri raje. Sari imana bere mbiro. Nubu ngubu mfite ubwoba. Warambwiye ngo ibintu neza neza ku nareba pe ibintu biragenda cyane ni umudeli ku buryo ubu ngubu wane ngiye mbaye nta naguze akazi k'amabati 10 bura nimara kubishyira mu rungu nzakubwira so ngiye nabwo bafite pe nabwo ufite reka reka aho ndi mu tipe se ukize ukuntu kumunzani oya ngiye nuko nkunda leho nani n'icyo mukunde dofori cyane yamuca mu mara yayo cyakoze ni mwiza tu Unumwende? Koko se? Aha! Oya, ni amagambo y'amasaha ndayiki gihe ndabamenyereye. Nguguki? Oya, nge ntabwo nkurikira amafaranga. None ko ubyishimiye ko wigeze nyine. None se yankunda nyine? Ntabwo nanone yankunda nta kazi afite. Umva, oya! Ariko ntabwo ari amafaranga nge nkurikira. Uri icyorezo. Vidasi? Ebola. Ako kantu utambitsemo, ntabwo kari sawa. Ntabwo byaba bikwiye kuvuga nyine ariko nta kundi uyu ahubwo uzansange mu rugo tuzaganira nanjye ariko nzagukunda kurusha abandi mbere na mbere nshaka kubasuhuriza umuntu witwa Mary w'imihanda hello guys umeze mute inshuti zanjye mbere na mbere ndabasaba gukurikira isuku myungu media kandi nanone nkabasaba gukora subscribe na share na comment bikenewe ndabashima mwese muzikurikira bye bye